Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira KTV Skills, nizere ko mumeze neza kabisa. Uyu munsi muri know yacu y'umunsi tugiye kumenya iki? Mbazaniye abangavu cyangwa se abakobwa, nubwo ubu bitwa abadamu, babyaye bakiri batoya kabisa, ku myaka hafi iyo nawe utabasha kwiyumvisha, kuko nanjye hari uwo bikigoye kubyumva kabisa ko bishoboka. Ntucikwe rero uwo turasorezaho kabisa, nawe ubwawe uramureba uvuga se ni bya bindi bita ngo umwana yabyaye undi, ku buryo iyo ubabonye bagendana ugira ngo baravukana, si nyina. Kanze dutangire, kora subscribe munsi, like, share ndetse na comment nuramuka ubonye uwo tutashyizemo wari uzi, cyangwa se utubwire ati: "Uyu nanjye ndabona bintunguye." Duhere ku bita Chantelle Stedman, Umwongerezakazi yabyaye ku myaka ye 14 kumwe na chéri we bitaga Alfie Patner, we wari ufite imyaka 13, aho bibarutse umwana wabo muri Gashyantare 2009, umwana bise Maisie Ragozin. Tujye ku undi mudamu wabyaye akiri muto, bamwita Tracy Middleton, nawe ni Umwongerezakazi wahohoterwaga na musaza we guhera ku myaka 7 kugeza ku myaka 11, akaba yaraje kumutera inda ku myaka 11, abyara ku myaka ye 12 n'amezi 8 ndetse 6, aba yibarutse umwana. Undi mukobwa turasanga kuri uru rutonde bamwita Valentina Isayeva, muri bibiri na ku myaka ye 14 nibwo yibarutse mu mwaka w'2005 kumwe na chéri we wari ufite imyaka 14. Uyu Valentino avuga ko mu itangira yajyaga kwiga akagenda yambaye ibipira binini kugira ngo ahishe inda ntigaragare, gusa nyuma byaje kurangira umwana avutse. Undi bamwita Griselda Acuna, yabyaye ku myaka ye 9 kabisa, yari amaze kubyara umwana we. Undi bamwita Wansisa Jamakuku, Umunyatayilandekazi, yabyaye ku myaka ye 9 nyuma yo gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugabo umuruta, kuko yasambanye n'umugabo wari ufite imyaka 27. Mu 2001 nibwo yibarutse umwana. Undi dusanga ku mwanya wacu wa nyuma, cyangwa se uri kuza nyuma mu bana babyaye bakiri bato kabisa, uyu niwe nababwiye ati kubyizera birabagora, kuko nanjye kugeza iyi saha sindizera ko ibi bishoboka. Bamwita Lina Medina. Lina Medina aturuka mu gihugu cya Bolivia muri Amerika y'Amajyepfo. Kuri 14 Gicurasi 1933 nibwo yabyaye umwana ku myaka 5 ndetse n'amezi 5 n'iminsi 21. Urumva kabisa ko ari ibintu bitangaje, ku myaka 5, ku myaka 4 nibwo yafashe inda. Nguwo umwana wabyaye undi kurenza abandi muri iyi si yacu ya Rurema. Nimba ari uwo twibagiwe cyangwa se tutashyize muri uru rutonde ukaba umuzi, andika muri comment tubwire ati n'uyu, turaza kureba ibyo ari byo. Mbashimira mwese twabanye, mwari muri kumwe na Ismail King Bruce J. Ciao ciao, kora subscribe, nawe ubutaha mu biganiro bitaha. God bless you.